ngo mumeze mute niko umuntu ashobora kumara kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwe asinziriye ubundi bivuze ko imyaka yose uzamara ku isi uramutse ubaze neza uzamara imyaka 25 usinziriye ibyo nabyo kubimenya ntacyo bitwaye tugiye kuvuga ku ndwara y'ibitotsi turebe ngo gusinzira cyane byaba ikibazo ryari bavuga ko umuntu ubundi wasinziye neza mu ijoro yakaryamye amasaha 6-8 agakanguka akajya mu kazi cyangwa se mu bindi wigize uryama amasaha 9 ushobora kuba urwaye wigeze wumva ushaka kwiyongeza udashaka kuva mu buriri kubera ibitotsi umva neza nta kindi wongeyeho nitwa Samuel Mugisha hano hakurikira ibiganiro inkuru zigezweho kandi n'amasomo y'ubuzima abantu bamenye ubwenge barebye munsi iyi video ahagana hasi yaho iburyo bakanda ahantu handitse ijambo subscribe kuko ntabwo bacyongera gucikwa n'ibiganiro byacu injira muri abo bantu nawe rero uyu munsi kuko tumaze kuba 13,000 wigeze ubangamirwa n'umuntu ukubyukije ukumva utamaze ibitotsi niba ari yego iyi ndwara ukeneye kuyimenyaho amakuru indwara y'ibitotsi byinshi izwi nka hypersomnia umuntu ufite uburwayi arangwa no guhora afite ibitotsi ku manywa kuryamira by'umwihariko amasaha arengeje 10 mu ijoro kuva mu buriri biramugora kandi rimwe na rimwe iyo abyutse aba yacanganyikiwe nta murongo ufatika afite umurebye byonyine birenga aho ngaho aho bibera bibi ikibazo gikomeye cyane kikavuka utekereza kwe bikajya bimugora utekereza kwe bigatangira kugenda gahoro kandi no gufata mu mutwe bikareka niba bigishoboka neza bigenda nabi ushobora gutekereza ko ari ibi gusa ushobora gutekereza ko ari ibi gusa ariko aribwa n'umutwe kandi akabura apeti yo kurya uburwayi bw'ibitotsi byinshi n'uburwayi bushobora kuvamo ingaruka nyinshi k'uburwayi iyo atabimenye hypersomnia niko bwitwa burangwa no guhorana ibitotsi ku manywa niyo waba waruhutse bihagije mu ijoro tekereza kumva unaniwe ukumva wahora wihengeka mu buriri ku manywa kandi ukumva utaruhuka cyangwa se ukumva utaruhuka namba nubwo wabikora kangahe inshuro zose waryama ku manywa hari bishobora gutera uburwayi kumenya ikigutera byeruye bishobora kugorana gusa hari ibintu bihuzwa nabwo n'indwara bishobora guturuka mu maraso yabi wanyu mu muryango bayirwara cyane n'amahirwe menshi abahari yuko uzayirwara cyangwa se waba uyirwara cyangwa se waba ufite iki kibazo uhura nacyo bishobora guturuka kandi ku binyabutabire bishinzwe itumanaho mu bwonko byaba bitari ku rugero ruhagije cyangwa se rwiza biri balance agahinda gakabije depression ndetse n'indwara irangwa no kujya ubura umwuka igihe usinziriye izwi nka sleep apnea nabyo bitera uburwayi imiti imwe n'imwe ndetse n'uburyo bw'imibereho waba uri gufata nabyo biri mu bintu byatera uburwayi ushobora gutekereza ko nta kintu bitwaye gusa byagiye bigaragara ko abantu bagiye bahura n'ubu burwayi bwagiye bubangamira imibereho yabo nk'akazi ndetse n'ubuzima bwabo muri rusange ibaze guhora wakererewe buri gihe mu bikorwa bigufitiye umumaro kubera ko wumvaga udashobora kubyuka nyamara n'indwara bashobora kuvura umuntu wamenye ko arwaye bene ibi ashobora kwegera abaganga bamuha imiti rimwe na rimwe ndetse ituma atajya asinzira ku manywa bakugira inama kandi yo kujya uryamira ku masaha amwe buri gihe buri joro kuko bizagufasha mu buhamya bwa bamwe na bamwe byagiye byumvikana ko kubana n'uburwayi bigoye gusa hamwe n'ubufasha bwa nyabwo abantu bagiye bamenya uko babana nabwo bitabagizeho ingaruka niyo mpamvu ugomba gukora subscribe kuri channel ya Télé Montagne Rwanda kuko tubaha amakuru nifurije kubaho kandi mufite ubuzima niba iyi video igize icyo ikungura nibagirwe kuyihereza like wibuke ukore subscribe kuri channel kandi ufite igitekerezo inyunganizi gushima tera comment kuri iyi video birayifasha ndetse biyifasha kugira ku bantu benshi wanayisangiza inshuti zawe ariko tujye twibuka dufashanye muri ubu buzima dusubire mu bindi biganiro narisomwe ni Mugisha Télé Montagne Rwanda.